Wow. Yongwe ni wa wundi. Ndacyabwira abantu ngo ayidigire. Ubu yatwara tunayivuza. Iyo ugeze hariya ni mu mategeko. Iyo ugeze mu mategeko ro navuze ngo ubona amakosa wakoze ukabona n'ayandi n'ibyo utaruzi. Umuti rero si ukurwana mu mategeko, umuti nukuvuga nukumenya kwa aho uri bahita mwigororero. Kwemera kugororwa hanyuma ugasubira muri society. Harimo ikijyanye n'icyo arumayego muri society bimeze gute? Yongwe ni wa wundi. Ndacyabwira abantu ngo ayidigire. Ubu yatwara tunayivuza. Ndacyabwira abantu ko Imana ikiza, ndacyabwira abantu ko Imana ishoboye, ndacyabwiriza ubutumwa bwiza, ariko hano hico mpakuye nuko mpakuye ububyutse bukomeye. Ushobora gukiza abantu beshi kuko ibiterane mazemo n'igihe mbimazemo hano hari igikoretse mu bugingo bwanjye. Nje rero kubaka ibyo nasenyu ibyasenyutse hanyuma no kubaka umubiri wa Kristo. Ikibazo kimwe ku ruhande rumwe hari ibyagaragaye muri video ndetse n'ubutabera bwakoresheje zawe zo wabwirizaga mu butumwa. Ese uyu munsi Apotre Yongwe ntabwo video nka zira zizongera kugaragara mu nyigisho watangaga? Hari ibyo ugiye guhindura bitandukanye na mbere? Icyo dushobora kubwira abantu ntabwo n'ubundi imbere y'itangazamakuru cyane, ariko iyo uri mukuru birabagukera nkiri umwana navugaga nk'umwana maze gukura ntangira kuvuga iby'abantu bakuru. Video rero izitari ngombwa si ngombwa, ariko video zibwiriza ubutumwa bwiza zubaka abanyarwanda, zubaka society, niteguye kuzikora kuko mfite n'ibyangombwa binyemerera gukora ibiganiro. Kijyanye n'ituro amatura aremewe ku isi hose. Nahariya twari turi muri gereza baratura, ariko umurongo ikibazo sa amatura, ahubwo umurongo baturaho ni uwuhe, uw'abapasitoro bawuha ni uwuhe, cyewe nzawuha ni uwuhe. Amaturo nta ubuza amaturo kuko mu maturo biremeye mu ndahiro narahi. Reka mashimirire. Urakoze cyane, reka tugushimire. Ubundi tukwifurije uruhuke turi kumwe. Ariko hari abakunzi ba Apostle Yongwe twagiye rero, reka tubahe ikaze rero nkuko igikorwa cyari gitegerejwe cyari cyo kubona Apostle Yongwe. Ubu twageze kuri Apostle Yongwe asotse mw'igororero rya Mageragere. Aje yiyoberanyije cyane kuko yatugezeho nta muntu numwe uramumenya, ndetse ntabwo twari tumutegereje umwanya mutoya. Ariko Apostle, reka tuguhe ikaze. Urimo urabona ute aba bantu baje kukwakira, ndetse urabona ute hano mu Rwanda nkuko hariya bajya babivuga bati ngiye mu Rwanda? Cyambere navuga no kushima Imana. Cyambere navuga no gushima Imana kuko umutima wanjye wuzuye ishimwe. Iyo umuntu rero avuye hariya cyane cyane nka Ndimbati warahabaye, abafite ibintu bikeya byo kuvuga, bya bike nabyo byo kuvuga no gushima Imana. Ariko ndashimira Imana ko yandinze, ndashimira Imana ko nasabye imbabazi bakambabarira ku cyaha nashinjwaga gishingiye ku byo nizeraga. Hanyuma rero ubwo no kubago nta mahoro no gushimira ko nawe imbabazi nkababarirwa, ngashimira ko nsubiye muri society, nkanashima Imana yabanye nanjye n'ibyo muri iyi minsi itambutse. Rero abantu hanze ahangaha abantu kimara gufatwa, abantu bavuze byinshi, abantu bashyizeho commentaire nyinshi, ndetse ejo mu isomerwa ryawe abantu bamwe baravuga batese ni ya myaka 3 ese arababarirwa nkuko byagenze. Wowe aho waruri nziko wizera, wowe wabifata gute ejo umunsi wejo ugeze wabyifashemo? Urumva iyo uri hariya uba warishyize mu Mana. Kwinjira mwigororero cyangwa se muri gereza biroroshye, ariko gusohoka ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Wamaze kwakira ibintu byose, ariko icyo twavuga nuko igihugu cyacu cy'u Rwanda cyubaka imbabazi kuruta ibindi bintu byose. Igihugu cyubaka imbabazi kuruta ibindi bintu byose,
icyo nabwira n'abandi bafunze ni uguca bugufi kugira ngo basabe imbabazi. Iyo ugeze hariya bagufunze ubona icyo bagufungiye, ukabona n'ibindi byinshi wagiye utambukamo byagomba kugufunga ntibigufunga. Ntangero nk'umukozi w'Imana uri hariya ahantu abantu bose bankeneye nsenga mbwiriza bimpesha gukomeza abandi, ntabwo mpungabana imbere y'abandi. Confidence ziracyahari. Urakoze cyane Apostle. Ngira ngo abantu hano hanze aba bose badugutunze kamera nkuko nakubwiye bavuga byinshi, baravuga batese Yongwe ageze muri gereza bamwakiriye bate, ese we yifasha ate? Ndagira ngo umara amatsiko aba bantu ndetse n'abantu bose babyibazagaho. Ugeze muri gereza wahabonye ute, byagenze bite? Ese umurimo w'Imana warakomeje? Ubu ugera no ku gihe cyo gusohoka, usohotse abantu usizemo hariya cyane cyane ko wari umusitari, babyifashemo bate? Icyo nabwira abantu, iyo inyenyeri yawe yatse aho ugeze hose iraka. Sanzwe rero uko abantu bankurikira ni nako bankurikira muri gereza. Habamo sisi z'amateleviziyo, bakurikira Yongwe TV, bankurikiraga mu biganiro kuri televiziyo, bakurikira abandi baba bafungwa abandi bataha, bankurikiraga cyane. Mageze rero abantu bazi ko iyo umuntu ageze muri gereza bapfuye ko biba birangiye, ariko iyo uhageze usanga ni mu Rwanda. Hari imvugo narwanyije mpagera ngo ningera mu gihugu je n'ubundi nari ndi mu gihugu, ko ni gereza iri mu gihugu. Iyo uhageze rero je narahageze, abapasitoro baranyakira ndabwiriza, maze kubwiriza nkora ibikorwa by'Imana. Hano rero kuri mwebwe munyakiriye nk'abanyamakuru bagenzi banjye tubana muri social media, ni ibyishimo ndetse n'umuryango wanjye na society yindi, ariko mu kigo ho namarira. Mu kigo ho namarira kubera ivuga butumwa. Kuwasi ivuga butumwa nabari uri kumva bari mu modoka bari kugenda urumva ko urabona ko baracyaza bamwe babasohoka abandi biza. Haleluya, haleluya. Ufite igiterane urabizi wabayeyo hariya mu igororero, n'ahantu kugira ngo ubwirize igiterane cy'abantu 5,000, 7,000, 8,000, 9,000 cyangwa se kuzamura, bicaye bakumva. Baranyumvaga rero jewe naraye mbonye ahantu ushobora kubwiriza ukabona abantu 500 barihanywe, kona abantu 800 barihanywe, kona abantu 300 barihanywe. Mu by'ukuri icyo kintu ni ikintu gikomeye utasuzugura. Numvaga ko ndi mu murimo w'Imana. Hari amakuru yatugeragaho nubwo kwinjiramo hariya nyine biba bitagoye cyane cyane, turabwira abantu batagezemo kandi koko ntabwo biba byoroshye kugira ngo wenda upfe kumenya amakuru aberamo, kereka abantu barimo. Ariko wenda nkanjye wabayemo nk'uko wabivuze, hajya habamo ibiterane, ndetse numvishe ko wigeze gutegura igiterane gikomeye cyane. Icyo giterane waba utashye ugikoze, ese ni waragikoze hihanye abantu bangana iki? Jewe abantu tuba nakubwiye ngo kuva nahagera buri munsi siba umunsi umwe nkaruhuka nimba mfite ibiterane mu gitondo, ibiterane ku cyumweru, ku cyumweru, ku wa gatatu, ku wa kane no ku wa kabiri. Biba ari ibiterane bikomeye, igipangu cyose cya kivuga ku cyiza, abantu buzuye ku masita atandukanye nkabwiriza, kandi buri muntu wese uri mu kigo akeneye kumva ibyo mvuga. Ntiwatinya kuvuga ko wari waje mu butumwa. Rero ahangaho reka dukomeze, tugiye hano hanze, turagiye, abantu barakwiteze, abantu baragutegereje. Wababwira iki? Nizihe ni we mugambi mishyashya bafite? Ari kibazo ushaka kumubaza ushaka kwibariza intumwa y'Imana. Yashimiye gereza ya Mageragere cyangwa se igororo rya Mageragere, avuga ko afashwe neza imbere y'umucamanza. Mu byo yashingiye ko yasabye imbabazi mukuru w'igihugu na society nyarwanda. Uyu munsi wa none izo mbabazi wasabye kuko umucamanza mu isomwa ry'urubanza yabishingiyeho ko wemeye icyaha, ko nta gato washyizweho nk'umukozi w'Imana, kandi ko ibyo wemera washingiye ku byo wemera. Yavuze ko buri muntu wese wagira icyo akurega mu bakureze ko yaregera urukiko ku giti cye. Icyo kintu wacyakirute Apostle Yongwe? Ijambo mfite no gushimira nta kindi. Iyo ugeze hariya ni mu mategeko. Iyo ugeze mu mategeko ro navuze ngo ubona amakosa wakoze ukabona n'ayandi n'ibyo utaruzi.
umuti rero si ukurwana mu mategeko, umuti ni ukuvuga ni ukumenya ko aho uri bahita mu igororero, kwemera kugororwa hanyuma ugasubira muri sosiyete. Harimo ikijyanye n'icyo ari umayego muri sosiyete bimeze gute. Yongwe ni wa wundi, ndacyabwira abantu ngo ayidigire, ndacyabwira abantu ko Imana ikiza, ndacyabwira abantu ko Imana ishoboye, ndacyabwiriza ubutumwa bwiza. Ariko hano hico mpakuye nuko mpakuye ububyutse bukomeye ushobora gukiza abantu benshi, kuko ibiterane mazemo n'igihe mbimazemo hano hari igikoretse mu bugingo bwanjye. Nje rero kubaka ibyo nasenyu ibyasenyutse, hanyuma no kubaka umubiri wa Kristo. Ikibazo kimwe, ku ruhande rumwe hari ibyagaragaye muri video ndetse n'ubutabera bwakoresheje zawe zo wabwirizaga mu butumwa. Ese uyu munsi Apotre Yongwe ntabwo video nka zira zizongera kugaragara mu nyigisho watangaga? Hari ibyo ugiye guhindura bitandukanye na mbere? Icyo dushobora kubwira abantu, ntabwo n'ubundi imbere y'itangazamakuru cyane, ariko iyo uri mukuru birabago. Kera nkiri umwana navugaga nk'umwana, maze gukura ntangira kuvuga iby'abantu bakuru. Video rero izitari ngombwa si ngombwa, ariko video zibwiriza ubutumwa bwiza, zubaka abanyarwanda, zubaka society, niteguye kuzikora kuko mfite n'ibyangombwa binyemerera gukora ibiganiro. Kijyanye n'ituro amatura aremewe ku isi hose, n'ahariya twari turi muri gereza baratura, ariko umurongo ikibazo si amatura, ahubwo umurongo baturaho ni uwuhe, uw'abapasitoro bawuha ni uwuhe, jyewe nzawuha ni uwuhe. Amaturo ntawubuza amaturo, kuko mu maturo biremeye mu ndahiro narahiye. Reka amashimirire. Urakoze cyane, reka tugushimire, ubundi tukwifurije uruhuke, turi kumwe. Ariko hari abakunzi ba Apostle Yongwe kuri ayidigiri mini digi, icyo wababwira cyane ko oya hari n'abantu batari kugira ngo bamenye Yongwe ninde, na nimero zawe turazishyiraho. Buri muntu wese uri hano arashyiraho nimero yawe kugira ngo baze kuvugana nawe nyirize. Niki wabwira abakunzi ba ayidigiri mini digi? Icyo nabwira ahubwo nabwira abakunzi ba Yongwe TV, habwira abakunzi ba The Vibe, babwira ngo Yongwe aracyari kubaha ibiganiro byiza biryoshye, binjire kuri The Vibe hanyuma bakomeze barebe ibiganiro, hanyuma ibi nibyo mvuze hano, hanyuma ibindi biraho. Ikindi navuga gikuru gihagije ndi imbere yanyu, nashimira umuryango wanjye, nashimira madamu wanjye n'abana banjye, ngashimira n'abanyamakuru bagenzi banjye mwagiye muza kunsura, nashimira umuntu wese wangezeho n'abasenze Imana, by'umwihariko nkashimira n'abakristo ibihumbi byinshi tumaze igihe dusengana, mbashimira mbabwira ngo bakomere mu Mana, imbere ni heza. Inzira nziza yo kuvaho narindi ni uguca bugufu ugasaba imbabazi mu gihe ubona ko hari ibyo bakwangiza, kandi igihugu cyacu cyuzuye imbabazi, kubabarira bazi icyo ari cyo. Akabazo tutakihangana gusiga, hari abantu benshi bavuga ko igororero rya Kigali Mageragere rifata imfungwa n'abagororwa mu buryo butari bwo. Wowe niki wabwira isi yose kuko ugiye gukurikiranwa n'isi yose? Wowe waruhamereye ute, ufashwe ute mu gihe tujya tubona abantu bamwe bajya basebya igororero rya Mageragere? Ibyo kugeza kuri izi saha nta Imageragere ni mu Rwanda, sibyo? Uko inzego zikora mu Rwanda niko zikora. Hari ubuyobozi bw'umutekano mu kigo, hari inzego z'umutekano, hari inzego z'ubuyobozi bw'igororero, hari umutekano ni wose. Serivisi nk'uko zibaziho umunyarwanda, amazi, umuriro, ibikenewe byose biratangwa, kandi wabona ko meze neza. Ndashimira nabo bampaye ibikenewe byose. Urakoze cyane.